Nkajya nkora mba n'ahangaha. Bitwaye iki se? Yesu we, maze nuko naguhobera nuko mabuja yaba mbona. Reka wambwira. Yeah. Mushiki wawe murasoma. Umva nk'ibyo ubu ngubu nta bintu byinshi, ubu nta bintu byinshi wakeneye ku mutwe wanjye umuvandi iwacu mbaga kwa mukecuru unyizeza ibitangaza, sibyo? Akubwiye ko uwo mwana umusubizayo. Subizayo uwo mwana. Akubwiye ko uwo mwana umusubizayo. Subizayo uwo mwana. Reka ashobora kuba hari amadayimoni kuko karahari. Umwana igire subizayo. Kuki? Ndashaka kumenya ikintu kimbwiye ngo nsubizeyo umwana. Si ndashaka kumenya ikintu kimbwiye ngo nsubizeyo umwana. Nta madayimoni ahari. Kumvaga ari ijwi ry'umuntu kandi w'umugabo. Yewe gusa kumva ni ahantu hashobora kuba barakwiye ko aho amadayimoni wasanga hari koko. Undi umuntu aravuga umuntu ngana gutya ntumubone. Arabeshya ariko arabeshya, ngomba kumujyana. Nubwo nteye ubwoba uyu munsi ntabwo ari buncike, ariko ntacyo. Rebera nk'ubu nari ngize amahirwe, uriya muramukazi wanjye asinziriye, none icyo kintu kivuze kimbujije kumutwara. Ndamutwara gute noneho? Bura nakwiga uwundi mutwe. Ndabigenza gute? Ndabikora gute? Ntareba ukuntu mbikora, sinzi, ariko ngomba kugerageza nkareba ukuntu natwara uyu mwana. Nawe ntabwo ari rwose. Ibi ntabwo ari byo, ntabwo ari. Ko uri kumva ibintu gukore ntabwo ari byo. Ibyo byo gukora bitari byo ni ibihe? Kuraje iyo baguze byeye ko ibyo ntabwo ari. Naziguze nyine. None urutangiye ninde? Urutangiye ninde? Ntabwo ari utangiye kusoma. Ntabwo ari utangiye. Ntabwo ari utangiye. Bashaka kuniga. Ntabwo ari utangiye. Ntabwo ari utangiye nkwereke. Nkwereke yawe. Wanasaze wanywe zako. Wongeye kunyinisha ubwira ati umva amazi yayandi ukunyumva neza. Genda gake. Oya wijya kunyinisha. Amafuti ukoze ukanaza. Ceceka ngaho se nyine ngiye ntanakwanura. Uzi ko ngewe ujya ugira. Urumva uri serious? Nakubwiye ngo urukarakara akagore. Ibintu ntabwo byumva. Kugeza n'ubu dore ibyo ibitangiye. Ngewe urareba ukabona ko inzu yanjye bari yo kwirwa bakiniramo. Cyangwa na wowe nkorogira. Uramfungiranye kubera wowe. Bagufungira. Ndakubwiye ngo ugende ukoza kufunguza kubera aka kanya. Ngomba kurufunguza igihe umpereza imfunguzo zanjye. Kandi dore ikindi kintu nshaka kubwira. Nshaka kugira ngo amezi dusigaje maranye ushagiye niturangize ngenda tukimukane. Twirwa ubwira ngo ibikiri bikiri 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 bikiri. Biramureba. Nta twite nki abantu wite. Aho naho nahereye nkubwira ngo karakashishwa kirukane. Ntabwo wumva. Narabyumvise ko abanyera barabikoze. Irukana wa mugore. Ntabyo kwirwa umbwira unkora mu mutwe ngejo. Ejo njye ntazakwereka ukuntu ngiye nteye. Ejo njye ntazagusekagura. Anagusekurana ndetse nawe hari. Nze nkwihorera. Nakomeje mbihorera kugira ngo niko bizakomeza bigenda. Siko mwandebye mu mutwe. Ngiye gushora ngire kwirwa ntukirwamo na irahabara ryawe. Akwese no bitera. Bitera nte? Aho nahereye nakubwiye ngo vugisha ukuri ko nta mushiki wawe. Wanze kubyumva. Bagira ngo ngende genze. Nta nisoni. Guhera munsi niyo yanakiza ibintu makuru urufunguzo umpereza urufunguzo rwanjye rw'inzu yanjye. Urugendo ujya hehe? Uretse ko twari tunavuga. Urashaka kujya hehe? Urashaka kujya hehe? Nose ubu ibi ngibi nose uko mbona ushaka kugenda ushaka ko wamugenda. Nubona turaganiriye. Nyine urifuza iki? Oya, busa turaganiriye. Tuganira iki? Ubu turaganiriye. Umva namaze kubwira. Ndacyo ushaka ko tuvugana. Hano ibyo kwirwa wigira ngo wigirisha ibintu ubishikisha rusoma. Se wabikoze byose. Rega abatumaze mubwire. Nakwe nahereye kuva kera kwinginga ngakumva. Reba noneho bigeze rero. Dore icyo ushaka kuvugana nawe. Ni ikihe? Ubundi turaganire neza aho ari nananiwe. Ndagira ngo mbanze nkubwire rero icyo nshaka kubwira rero. Ariko warafugiye cyose. Murafuri? Warafugiye cyose. Ntazi warafuri se wazizanye. Reka mbanze nkubwire rero ikintu nshaka kubwira. Nshaka kubwira ko uriya mugore umufata ukamusohora ukamuha urufunguzo. Urumva? Ukaruma. Nataruma. Ariko inogutiko karakantu karakagore mama yanjye we. Nawe ngo ikiza cyo kumwakira. Ngiye kumwaka ni ugutagiye muceka. Ni ugutagiye muceka rwose. Nta kindi kintu cyo kuvuga wumva nkubwire rero. Ndabyimubwira. Ndashaka kugenda kumwaka urufunguzo. Akagenda akadufungurira agafungura. Yamara gufungura tukinjira mu nzu. Twamara kwinjira mu nzu, agira ikintu kindi guhita tumusohora agahita agenda. Ukamubwiza ko utanamukunda, nkabwira ko ndi mushiki wawe, sibyo uko ntari mushiki wawe, sorry. Naragize ngo uracyari mushiki wanjye shehe. Ukumva ukamubwira ko ntari mushiki, uko ntari mushiki wawe, yuko ndi umugore wawe, ukamubwira ko nankunda, ukamubwira ko nanjye nkamubwira ko ngukunda, ukamubwiza ukuri byose. Namara kubona yuko uri iki, yuko siko utari kundeba. Mbwivuga undeba ntose uri kubyumva. Byavyivanze ariko nyine mbwiye ariko byumve nyine ubu ngubu. Ukamubwira yuko ndi umugore wawe, ukamubwira ko naratwite, ubwiza ukuri byose yarangiza leta asohoka agahita agenda, tugasigara mu nzu yacu. Inzu yacu twamara kuyisigaramo. Noneho ari amezi yamara kurangira, duhita twimukana njye nawe, duhita tujyana ahandi, sibyo shehe? Ariko nawe koko uvugishije ukuri, ibyo bintu Betty yabyemera. Yabuzwe n'iki se kubyemera? Ibaye ikintu kigenda nkawe bibayeho. Ugomba kumubwiza ukuri, mu mpamvu umubwiza ukuri ni iyihe? Ugomba no gutekereza ko ari njye mugore wawe. Ugomba gutekereza kuriya uriya ko ari indaya, kandi ikigaragara ko ngiye nikodesheje inzu urangije araza ayijyamo. Ugomba kumubwira uriya nuko utabitekereza, uriya ni indaya, umugore wawe wundi ni njyewe. Mpamvu ukwiye kugenda ukamubwiza ukuri, nta stress biteye, nta n'icyo twamubwiza ukuri, dore undi twamaze gufatwa byarangiye. N'ubundi nawe waba uri mu mazi abiri cyangwa se uretse gato wamaze yereka ibyawe, reka igihe cyose urasaza ukanavugisha ibyo kambaza nk'urundi akandi kantu gatoya. Mworohereze se basi, uramushaka se? Niba umushaka amborohereze utuntu n'ubundi gatumazemo amezi ane. Ndakunda. Muri iriya nzu nsigayemo amezi abiri, tumpereze udufaranga dusigaye tw'amezi abiri, nindangiza njye nigendere, musigare munezerewe wowe n'inda yawe, ariko uzi neza ko umugore we ko agiye. Uri kubyumva? Ndakumva. Uri kubyumva? Ndakumva mbwira. Noneho nurangiza reka cyangwa se umugore wa nyenda bagiye usigarane indaya, ariko umenye ko njye nawe ko ndi superman kuri njye nawe, sibyo? Icyo nabyo rero bitekerezeho ubihitemo. Ntacyo ntahereye nkubwira ku kwezi kwa mbere irandaya yirukana. Sinibaza impamvu tubicarana mu gutekereza, sinibaza impamvu abagore babushajije neza neza ushaka kugira udashaka kwemera ko umugore wawe. Wasize byarangiye ho. None se ubundi ubona umuntu ugukunda ari nde? Genda ubitekerezeho nurangiza uraza kuza umpeza ibisubizo. Gusa icyo ushaka aka kanya ni uko ugenda ukaka iriya ndaya urufunguzo, nibyanga ari umwiyakira kandi mukuru umwaka niko gushyira mu mazi abiri. Ngiye simba umwaka neza ngenda njejebereza nkawe, ngenda ngiye nkubita kandi inkubita ashaka guhita mukuramo amaso yamukuramo izosi. Genda bikore gutya, genda ihute se, ihute uhite ugaruka uze umbwire ko wamaze kwaka urufunguzo. Madiya. Sijya gucamo. Madiya. Madiya. Mana nyagasani. Madiya. Sibibi nibi. Madiya. Mbese ni iki kiri mu mwana atazi? Oya. Madiya. Bigendanira. Nitabaza umugozi. Bamuzirike ndebe ko hasa tugenzanira. Tware kuki?